Wambaye neza bishimisha urungano rwawe. Hanyuma wese. Kare. Kuko twakwishakira ibigera hari hasi. Aho ni moto yakokeje ariko. Ni moto yanyokeje. Jya umenya kuyitandaraza aho rero. Oya. Hanyuma se tubakiriza iki? Ndashaka fanta. Yee. Ikonje ishyushye. Ishyushye. Akabura kabagezaho namwe. Akabura kabagezaho namwe. Natwe biraho biragenda. Ryoherwe rero. Murakoze. Handutikize. Meze neza. Ni fresh. Yego biragenda. Naje kureba angahe nyine. Zanange kukakujugunyira umuntu. Ntabiro we bugira. Birahari ni uko gutakanyatsa. Umuntu umeze ute? Umuntu umeze ute? Ni umuntu nyine twari dufitanye gahunda hano. Umukobwa? Oya. Umuntu nabonye umeze gutya. Ufite ubwanwa buconze ukuntu ubona agenda ameza atya. Oya. Si umusore se? Si umusore wambwiraga wavuye hanze? Yego. Ariko ntabwo uzi no kwitegereza. Cyane umuherutse. Ariko madadari nawe. Burya nsigaye nkubona ntabwo ujya wisomeka. Waje mubira niko ndakumva ese wamubiye ntabwo nkumbuye ehe ndabona utuzara wakoresheje ese ntabwo nkumbuye cyangwa tutuganira ni karibu muri lodge ese wabaye ukansuhuza nibyo ushaka ese kuri hano wabishegeye kuri hano se akira ngo usohoze amashyo ntabyo ze nese kuri kuvuga gutyo ko wajya abona ko ntabwo wishimiye kumbona nese kuri hano ndi hano nyine mu buhe buryo ndi hano ni surprise nagukoreye surprise ya surprise umushito wese ahubwo umusize ndabona wakoresheje utuzara akamini n'akamini dore ibirombe gusa uri kuguhamagara wapi wese umushuti uri kuvuga umusizi yese ahubwo uwuheze umushuti wawe umwirirwana muhararanye muri iyi minsi umushuti ntabwo uzi se umuntu muhararanye mwirirwana ku kazi umuhoberana ayi bamwita Rugaba aragaba iki se shakekaga byo ruraro utwaraga ishamana yayo. Asigo ni Rugaba uri kuvugira ayo magambo yose. Nese Rugaba yakoze iki Rugaba noneho? Ni mumeranye neza se? Kumerana neza no kuvuga gutya. Yaransimbuye. Yara
yaragusimbuye. Ese ushatse kuvuga iki? Yego garugaba we. Arakagaba ubutindi. Ubu ngubu wasanga wambaye akamini nyine uvuye kureba rugabo. Ariko njye nawe. Cyangwa nuvu hano urajya kumureba. Ubu ibintu uri kuvuga. None se rugaba ikibazo kiri hagati yange na rugaba nyikiye. Wavuze utugosheri wanje. Ahubwo se wowe kubera iki waje utambwiye waje gute utambwiye? Wavuze utugosheri wanje ubwo ari mu mahanga yohereje gift. Reka ngende nzifata aho yazisize kunuza kwa papa Sava kuri lodge kirema gakanzu ninsanga ari ibintu byungira mu maro ndabishyira rugabo. Kongiye rwose ahanga uri murandenganya pe gen wapi pe ubwo rugaba n'inshuti yanjye urabizi rugaba dukorana wenda uzabaze n'abantu bose dukira n'uzabaze ba dafina n'abafufu bose n'ese rugaba ni umujama n'ukuri kw'Imana nta kintu kirenze tuvugana na rugaba. Ni inshuti yanjye rwose wakundi ugukorana n'umuntu mugatera story mugatera inkuru nta kindi kintu kiri hagati yanjye rugaba n'ese ndakubwiye ayo magambo n'indi se nyine wayambwiye n'ese rugaba ni iki ayo se ubundi se harugo sibwo tugihura nari mbizi kuri ubura ahangaha fata telefone yanjye jya muri chat urebe message zose ngenjyana na rugaba urebye tuvugana byose nibuzi ko ndimo ndakubeshye uriye ko hari ikintu cyahatari ngiye mvugana nawe singizi message zanjye na rugaba sinamvuze ngo wena ngo nasibye ngo ari byiri busange ngo nasibye message zanjye na rugaba dore message duruka kwandikira nangiye kamere heju share ki kibazo nyine nyine banze here no kuyo duruka no kwandikira ikibazo nyine mu muziki taraza n'abantu kwari iki ureye ko hari ikintu turi ngiye no rugaba rugaba gusa ni insanga arimo ibintu bigize ikibazo cyo tagikomera kirazana amabuno. Nese ninde wagutera ninde wakubwiye ngo rugaba ibyanjye na rugaba babigiwe n'iki ibyanjye na rugaba babye ninde wabyinjiyemo patro namwe turabagirira se eh nanjye nzanira na kangaka eh gashyushye gakonje akari kukose na cyose ngo rugaba sishiri ko rugaba umuzanye gute reka mbanze ndebe urimo uravuga cyane kugira ngo njijishe bigende bincaho. None se rugabye mumaze kuvugana message tuzisiba nzisiba se nizeye message ubonye na sibye rugaba nabwo umiranye neza muri iyi minsi ese kumiranye neza ushaka kuvuga n'ukuri ubwo zikuntu bigiye kugenda niba nta kibazo mu burenganzira ndiye mwandikire cyo nabyo mwandikire ndiye ukunda gusubiza ndata ngiye menye bintwaye ikize. Bonjour mon amour. Quoi? Wanjye turawe uragira ngo unyibagize yuko undi mu musigati nifi. Katangiye gutukana se. Nese sibyo ushaka? Mwandikire nibindi hera hejuru mwandikire ikintu cyose ushaka kumenya. Aragusubiza. Sha. Rugaba nuwo mu rusengero koko. Oya mwandikire. Telefone mu rusengero rwose. Suje ufite urwitwazo rwa rugaba. Mwandikire ikintu cyose ushaka, ikintu cyose ushaka ukimwandikire. Hanyuma gusubiza. Atambwiriza atambe icyigisho cy'abarewe n'abafilisiti. Nese ubundi bya rugaba bije bite? Ninde akubwiye ngo rugaba ngiye ninde akubwiye ko ngiye ntitana rugaba. Harundi se umushuti wawe ngiye nawe undi muntu muziranye tuvugana. Inshuti yanjye yakubwiye ko ngiyewe nkundana na rugaba? Inshuti yawe rwose. Ngiye ngira inshuti imwe. Umuntu ushobora kuba naganira nawe kandi umuntu dushobora guhurira n'umwe. Ni kidomange wenyine. Kandi kidomange ayo magambo ntiyayakubwira. Kandi ariwe tuvugana buri gihe ngiyewe. Nafashe indege ndavuga ni rugaba rwose rugaba twaye umuntu kandi buri abantu basenguza injuga zabo. Abantu basenga? Oya abanzu rekera. Ubwo uzi ukuntu aza? Kidomange niba kubwiye ko ngiye nkundana na rugaba? Kidomange niba kubwiye ko ngiye nkundana na rugaba? Kidomange rwose kidomange inshuti yawe ubwo ngubwo sinzi niba ari wowe cyangwa ari we ubeshya ariko nkurikije ibyo mbonye kuri chat wenda icyizere kiragarutse. Ubundi abandi uragenda ugasanga hari ibintu noneho wanyu ukuntu basigaye bohererezanya utuntu bita ngo dustika. Inshuti yanjye nizera magara
tuganira dusangira tugenana tugira gute niwe waje kubwira ngo ngiyewe aza kubwira amagambo nkayo ngayo ngo ngiye kundana rugaba abizi neza ko atari ukuri abizi neza ko nge nta kintu mpanga na rugaba ahubwo zi ugiye guhitamo inshuti ugurebera guke bari bakavuga kuti chaka inshuti zikubeshya izajya imbeshya niyo nshaka kira ngo agafanta uyinywere n'umundi nakundi byagenda ndabona icyizere cyatangiye kugaruka taje gatwe Wanzanie telefone. Jesus. Wow. Thank you. Oh, ya telefone ntabwo ari yawe ariko tu. Iki? Iyi telefone ntabwo ari yawe. Gute? Iyi telefone ni umuntu wayinumye, ni umushitwa wayinumye. Namwemereye ko kuyigimasa. Mushito wanjye wutumye telefone? Kidomo wanjye yambwiye ati uzanzanira agatelefone rwose kagezweho ndareba ndavuga ni iPhone zana mfashe. Yaguhaye amafaranga? Ngiye amafaranga y'iki se ubu ngubu nakirwa musaba amafaranga nzi kandi inshuti yawe. Wamugura telefone amafaranga yawe? Inshuti yawe yarambwiye ati ngiye wunzanire telefone nziza ndareba ndavuga ni kamugurire ka iPhone kagezweho ka 15. 15? Yeah. Ugurira kidomanye telefone iPhone 15 ngiye mfite 14 naranahinduta atari no vanga ngo urampinduriye. None se ari cyo. Ahubwo se kidomanye wamugurira telefone mu buhe buryo? Mu mafaranga yawe. Arambwiye ati nyine mu mafaranga yawe. Nere kumubwira nti subu ngubu nta amafaranga mfite cyangwa nka yimwe makanda inshuti yawe. Neza ko inshuti yanjye bivuze ko ntabyo yambwiye. Ndabizi. Tureke nibyo ngo wese ko ntabyo wambwiye. Kutigeze umbwira ngo inshuti yanjye irimira gusaba iki kintu cyangwa nawe wangabimbwira rwose wone ngurize se nkugurize eh ariko none ngiye ndumva ari bisanzwe ubundi abandi bakomeza ntabwo bisanzwe oya ubundi abandi bakomeza none ugeze aho ngaho ngiye se ko nawe wangurije ngiye ko nawe wanzaniye se ngiye se wanzaniye iki ariyo wansabye se ni ngombwa se nkusabe ni ngombwa ko ngiye gusaba. Ngiye nibwiriza aho mvuga ni esheri wanjye ashaka iki n'iki. Kuko ngiye uyu ufite telefone, nkavuga ni ufite telefone, ni nziza. Ntabwo se ngiye nyine 15 sinkeneye guhindura nyine nkatunga 15. Ntabwo nari nzi ko ukeneye, ariko ubu ngubu ngiye kujya mfomboza ibyo ukeneye, ubutaha wenda nakuzanira nk'isuka cyangwa inanjoro. Aha. Yose niwe ukeneye, ubu ntiwakora ubuhinzi wanjye niwe ufite ikibanza. Hako ndumva ngiye nibwiriza ibyo ukeneye, ubundi ngiye nshaka ikintu. Ese hagati y'ikidoma nge hari iki? Urasabura vuga uti ngiye nshaka iki ngiye. Wazanye ikidoma nge telefone, iPhone 15, miliyoni 2,500,000. Uri kureba mbi iki se mwanga? Ko nta kindi kintu kiri. Akira nayo ngo kaje. Mbabarije, agenda se ngiye kwandika iki. Ngiye nshaka kumenya umubano uri hagati yawe na kidoma nge ni uwuhe. Mupanga iki muvugana gute? Ubundi se muvugana mu buhe buryo? Ku buryo muvugana kugeza ku ngingo y'uko ujya kumuzanira telefone yawe nshaka kumenya ikintu uganira na kidomanje ndike rwose kamwe kurebe hebe nta kidasanzwe kirimo akira rero nshaka kureba ibintu uvugana na kidomanje kugera ku rwego rw'uko mugera ku rwego rw'uko ushaka kumuzanira telefone y'ibihumbi ya miliyoni 2,500,000 gutyo aha ko nasoni se ko nakoranye umuco w'ubusambo
Gucci? Gucci? Chérie. Shanu kuri hari ikintu se wabonye? Nuza. Ngo azakuraza? Eh, ni mu muco wo kwakira abantu. Sinzi. Ngo azagufata neza. Ngo bakari kubakira abantu. Ngo guki? Azandaza. Ibiganiro ese ibiganiro byawe na Kidomange naha ngabigeze cyanjye turavugana mugeze aho mwandikira replyinga nyina ka ubundi se kamaze kubaza uyu munsi Kidomange se yapostinze eh hari umunsi adapostinga se Kidomange ntajya postinga kandi yapostinze si ngizo statu wetse ngwire itonde turebe uranyereka iki sanje nta maso mfite ngeze ko ntari kuyibona gushye Musara posting, and we are posting Zimgas in Asia and Ritz and Wedding. Candy Viragara Yuko. If you send what you don't mind, Jeremiah did the same shock one as status, is it? You were when you never made what I was saying. She don't mind seven of you are posting. She don't mind such a posting a crystal tea. You should tell you, I was the Mufti Church was a witch. You wanted it. Wanted it. Gonozang was our curaza. Ngo nuza ngo zagira gute ngo ntuzicwa nirungo ngo numuzanira nga iPhone ngo 15 ngo nta kibazo uzigera ugira Ako ndi kubona umwana ibintu biri normal ariko numvaga ari ibintu Niba nta kintu niba biri normal niba biri normal nta kintu kiri gatewe na Kidomange Fata telefone umuhamagare umubwira azahangaha Hanyuma umubwiye ko ari umubwira azabifata hanyuma turebe uko yifata nagusanga anga niba nta kintu kiri gatewe yani sikusetsa Ubuse zimeza byose ibi byose wagiye guhuruka guhurutukana iyi telefone no niza message nacyo ndasa numvaga byakagombye kugushimisha ngamuhama iki kicimisha iki kicimisha boyfriend wafite umwana mwiza nyine muhamagare noneho haze hangaha njewe mba numva ari ibintu biri normal nyine ake inshuti ziragwira cyakoze umuntu ni inshuti yawe ni inkora mutima yawe ntacyo utamubwira ibintu byose ni wa muntu uvuga ngo ni shute kumbi ni uri kugenda aguca inyuma guteranya avuga ubugambo ashaka guteranya n'umuntu wawe hari cyo kuvuga ngo Kidomange ashaka kuntsindira ashaka kugutsindira fata iyi telefone yawe uhamagara Kidomange umubwira azagusanga ngo niba uvuga ko nta kintu kiri hagati yawe nawe hamagara Kidomange umubwira ko urangaha uza Kidomange akurusha inzobe andushinzobe akurusha umutima mwiza hanyuma sizo chat mwirwa mugirana Oya njewe mba numva nyero ari ubushuti busanzwe hari yari ukuntu umuntu ubushuti hanyuma message arimo kumaidinga akashira agapostinga ibintu nk'ibi ngibi yarangiza wowe yarangiza ngo ari ubushuti bwe bushuti bwo ngo ufitanye ahubwo ni kibazo ubushuti bwo kugutuma telefone iPhone 10 nta yarangiza kana kwari cyangwa ntwa sinzigere menya yuko muvugana ubushuti bwo kukuzana telefone bwo kumuzana telefone ya miliyoni kubika ibanga none wangiza nari kugaceceka ubwo se n'ubushuti nyabake njewe ngo ntuzagira ikintu mbwira ngo ntuzagira ikintu kimwe ngo sinzigere mbimenya Iki ntamenye ubundi kuzira kubika ibanga irihe banga subwo ahubwo mwese we nawe ko mufite ibintu muri gukinana reka rero nkwereke ikintu bigiye kugira telefone ya miliyoni 2 n'igice njyewe nabwazi yuko ndi hano I Kigali namubwiye yuko nagiye gusohora famiye nzaza I Kigali nyuma y'iminsi ibiri wowe muhamagara inshuti yawe ushaka ukuntu umugeze hano turabimenya nyine ageze ahanga wenda uraza kwizera nanjye ko nakwizeye kuri rugaba ukuntu yatukanye n'umushumbura mu Sheri wanjye waragowe. Rugaba ajya gutuka kuri yo muri kumwe. Kuri mbabarira pe. Ngiye nakubwiye ko Rugaba ibyanjye biri gatanye na Rugaba ni inshuti yanjye turakorana no umuntu dukorana mu kazi ni ubu besto busanzwe. Nakwizeye kandi umugore kubona nayo. Ngiye guhamagara Kidomange azanga. Ya muhamagare nyine aze azaho ubwo nanjye mvuye mu rujijo. Akukikuze abakobwa baragwira pe cyokoze inshuti ziyo inshuti nyine ziragwira n'ese ubwari kubikorera iki no kugira ngo ubya no kugira ngo dutandukane wagutsindire no kugira ngo bigende no kugira ngo ariko cyaka ariko reka muhamagare reka muhamagare imbaraga za visa ndakora he reka muhamagare ngiye muhamagare aze hano ese mubwire ngo iki ngiye kumuhamagara Rose ni umuntu azi kubeshya kuri ya nako mwamuri inshuti ngo nabe yarakugishije kubeshya rewe ukuntu kamwe mu kanyuma yakugishije nari nakubeshya n'umunsi n'umwe ngiye kumuhamagara mubwire aze uretse mubeshye umukobwa wanjye mubeshye tuzewe ndiyo komeye fata
kumana yanjye kagira inshuti zikarira inshuti gukubeshya kurya ibyo kurya narakundi ariko nawe ntushobotse agenda arenga ntushobotse shu shu biteze ko rwose uvuga nk'umuntu uryamye wabuze rinye none suri hehe umva nkubwire mufitiye diru rero mbabarira ndakwinginze nunanga n'undi ntacyo uri gukora ntacyo ukoze ntacyo uhinde ntago ari ibintu bya danje n'ugiye mu byo kwiprotokora ngo ujye mu bintu byo kwambara ngo ujye kwisiga n'ibiki n'ibiki kubitamo akantu k'agapantaro usange kwa pasava mwereke ikantu ubwire ibintu mbabarira gira vuba vuba hari n'umuntu ushaka kuguhuza nawe ewana ahita akugurira ya modoka ushaka ego ku mana yanjye mbabarira tebuka mufitiye ego wowe tebuka iminota itanu simuturanye sitebuka mwana sawa ya rekaze amazina acike rero nawe ubundi inshuti ishaje inshuti z'icyo gihe ntatari inshuti zishyigeze aho uri kumva woroshye ayo tumesaje akumujya kumwiyandikishirizwa yemba nzi yuko umwe weza nzi yuko kugira ibanga ibanga banzi yuko kugira ibanga ni ibanga ariye na telefone se gusetsa ndatwe twisubije mu gikapu yemba nzi yuko kugira ibanga ari ikintu cyiza kandi kugira ibanga ndashaka kwaza agasubira inyuma kuko ibintu uri kumbwira ababyizera rekaze nyine wenda mbishyire cyangwa avugisha ukuri ukuri kujya hanze abikubara mbore ikone nagukemanza ariko koko ko mutabashije hanyuma se patro na kantu ka dufite igitigu dufite igitigu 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 ni cyo pasaporo igiti gu none ukifite uburyohere abari inyama ndende ku giti none ifite na gu tukabyita igitigu dufite jigo doshevu urugo n'itako ryose ry'ihe n'akaguru tukagira ifi hari inkoko hari akabenzi n'ifu n'ifu nafu nafu dufite mbese ikintu cyose wakenera ikidari kirahari zingaro zoba ntibarazi zinga ariko zirendaguye ibiri tuyisige cyangwa mushikake ngewe ni ikidari ariko ni kaba akadari akantu kari aho ngaho wapi ubonye ko nanjye ukuntu ngana nshaka kugashyira hagati y'imbavu mwumva yuko koko ye ameze neza nagenza n'umudigi ubwo reka mbwire hatungi ni urudari ni iki n'ibirayi ibitoki cyangwa ifiriti oya ngewe dushaka igitoki kimwe mwebwe ibirayi bitanu bitanu ese ibirayi bitanu z'ibyo ari byo twari ibisate icumi wese wajya mu nda yanjye ngo urebe umwanya urimo ukuntu ungana hano mu nda ageze ngo ageze ngo namwe mu bamwinepfa gusa kandi baravanga nagera mu rugo arya urimo urajya kuri tayi wasanga umwaka utaha uzi yamamaza mu marushanwa y'ubwiza kandi niwe urabimiragura ubu ngubu ikidari n'ibisate icumi by'ibirayi urabiga bimare aho gusa biramaza ubu ngubu ni mugenda abona afite isoni
mushiki wawe yaje none nguye. Subumva nta soni ufite. Urumva nta soni ufite nta nikimwaro. Urumva nta soni ufite kuba uri kundeba nawe uri kumureba. Uri kutubona? Ntegeye kunje kidari mu kanya. Ariko cyakoze inshuti ziragwira. Ariko se kidoma. Ese habaye iki? Niki utazi? Plani zawe zose ntabwo uzizi. Imipango yawe yose ntayo uzi. Hari icyo utazi? Habaye icyo uribarishwa. Ese umeze neza. Ese umva shawe nuza. Nunzanira iPhone 15 uzanze ne gusa nzagusura nzajya nkuraza ntarungu uzagira nacu zamburana nzaza uzajyuza uryame mu gituza cyanjye muri jardin yanjye ariko yo jardin ujya kuvuga ko sheri wanjye sigakundana na rugaba barakundana baririrwana mu maroji ari returu ari returu mu maroji ngazaza nguzamuryamisha mu gituza cyawe igituza cyawe ngo kirimo ngo muri jardin yawe jardin irimo iki irimo ubwoko urimo ubwoko bw'ibizihe ndabo harimo gaperi harimo pinari harimo indabo harimo amaroza harimo iki cyangwa ashaka kumuryamisha mu handa nzovu ashaka kumuryamisha mu handa nzovu cyo kuza nkunyujuje mu ijisho ndumiwe ndumiwe umuntu w'ishuti yanjye nizera magara tugana buri kintu cyose ukifata akari ushaka kujya kunteranya n'umuhungu dukundana ubizi neza ko ibi byose uri kuvuga ari amafuti nta n'ikintu cy'ukuri na kimwe kirimo urumva ari iki cyari gutuma atakwizera abizi ko tugenda turi inshuti waduteranyaga se ngo mubane waduteranyaga se ngo mukundane wagiye ugenda n'amaguru nk'ubu wavuze imodoka uje wiruka uri ugenda n'amaguru ukora agasiporo dore ukuntu ungana akuzi kumuntu uno kugenda wibarangura wajya mu kintu cy'igifuka umuntu wo kwizerwa ni uwuhe cyakoza ndikunyujijemo ndikunyujijemo wowe uri se kibi kiki wasaka ehe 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 Ileta niha mama. Irihe? Telefone yangiri. Ajya yijyana guhinga. Mama yiraga no guhinga.